ngiye gukora mama buryohe prank. Mfashe ngiye guhamagara mama buryohe mukorere prank. Ugiye guhita ufatira aho ukorera umuntu prank. Noneho tuze kureba igisubizo turi bubone. Turamenya ko baburyohe kubera ko ngiyewe nshaka kubibabwira nta kintu nakoze ni mu byumve. Kwa buryohe nta bantu beza. Ariko namwe ndagira ngo igisubizo bari bume muze kukiyumvira. Mama buryozi ko baneye inda. Baneye inda. Ikibazo ntago ari uko baneye inda ahubwo ikibazo ndabaneye nyine ndashaka kuyikuramo nabuza no kuyikurira. Oya buretse kuvanga ibintu. Umuntu waba waraguteye inda ninde waba bamuze kuyigutera muri sagiye wari ushyushye warabishegeye ubu nibwo bagiye kuyigutera ubu nakubu nibwo bayiguteye. Nyisimbize ntago z'ukuntu byagenze n'ukuri kw'Imana nyine sinzi ukuntu byagenze. None ubwo inama twakugiriye urazibagiye ku buryo ujya gutandaraza bakagutera inda koko nasoni. None se mama buryo nagira ngo nyine mumfashe. Oya genda reka kuzana ibyo kugufasha. Banza umbwire ukuntu ibibazo wari bivuyemo wimereye neza utangiye kumera neza umaze kwibagirwa ibyo uriya muhungu yaguteye usigaye ari umukobwa mwiza uri ku murongo none ngo baguteye inda bayigutereye mu kanwa se bayigutereye ku buryo wasomye bakagutera inda uko biboneye. Mama buryo rega wimbwira gutyo kuko ngiye nabuze sinzi uko ndabigenza nose umwana wanjye navutse yarya iki koko yabaha. Wimbwira ngo sinzi uko urabigenza ibyo uri kwivugisha sibyo nibyo ari kubanza gutekereza mbere yo kujya gutandaraza ngo bagutere inda wanyumvishije. Dr. M ari kuvuga ngo Jack ngo babwire. Ese Dr. M arapfiki cyane na bapfa buryohe. Ibyo ndabigarukaho nyuma. Twagiye ariko muri makeya njyewe biriya bintu nagiye mbibona ariko aka kanya mw'abanyarwanda mwe n'abanyarwandakazi ngiye gukora mama buryohe prank. Mfashe ngiye guhamagara mama buryohe mukorere prank. Ugiye guhita ufatira aho ukorera umuntu prank. Noneho tuze kureba igisubizo turi bubone. Turamenya ko ariko bikameze neza. Ndashima Rurema ariko johe wambaye neza. Ariko uri kumbona. Ariko mw'iyi minsi uri kumbona gute? Umu ex muri kumwe cyangwa umukunzi muri kumwe? Umuyegisi. Ariko uri kumbona abanyarwanda mumbwire Side nyashi de pomme de. Kumbona gute? Side nyashi side nyashi mama we mama. Cyane namenye no kugendera muri izi nkweto mwebwe muba mwambonye. Izi nkweto de burukwe to de force joye. Urwo rukweto rukono mwambonye ariko urwo rukweto yewe ongera mwambonye neza nta kibazo. Yego we mama joye. Bikari jewe noneho side nyashi ndagira ngo side nyashi unamajoye turebe unama unamajoye bintu uri kunkoresha ntago ari byo. Oya unama oya wewe nyabubereka amatayi y'iki do kuryoze ayo na amatayi twagira ngo uri muri clip y'indirimbo. Muri clip y'indirimbo erega se ujya ngo simfite indirimbo cyashye izasohoka mu kwa gatanu. Ukibye tabitekereje ukaba ubitekereza amazi yakurenganya inkombe. Nose ubwo mfata uhe mwanzuro. Umwanzuro w'iki? Nyine nyikuremo mbigenze gute? Ubwo mbajije umpamagara ushaka kumbaza ngo uyikuremo. Ngo ngwiki? Yego. Ndikubona mfite agahinda kenshi. Ako se urimo urakina cyangwa ibintu biri seri? Ibintu biri seri. Uravugisha ukuri? Ndavugisha ukuri mama buryo. Ubu nagize ubwoba bwo kuza aho ngaho kubibabwira. Reba ukuntu reba ibibazo wari uvuyemo sibyo? Ugira Imana ubivamo uriya muhungu ataguteye inda ngo uri kubwahagirana mu mihanda y'i Kigali cyangwa ngo usubire no kwicara iwanyu ku ivuko. Ariko ndasaba ngo bamuteye inda.
ibaze ni ukuri kw'Imana nibyo arimo kumbwira ibaze ibintu arimo arambwira yego da cyane joye papa buryoheye ngo yumiwe none se ubu ndabigenza gute koko papa buryo karame iyo umukecuru arimo ambwira nandi kumubaza nyine mfite ubwoba ndumva nshaka kuyikuramo inda yanjye we uzamererwa mwita ubu se agiye gutandara gito cyangwa urimo uratubeshya wapi mfite agahinda kenshi kuki mfite agahinda ntabwo usaba kuyijyanire bagataga agatunya kawe gafunga bwawe ushaka nose ubu mbigenze gute koko babyeyi banjye ko ari mwe nsigaranye na mama wanjye ntabyumva arahita ambwira sinzamugerere mu rugo inama twakugiriye njye na mama buryohe n'inyuma yajya guta ibintu yagukoreye ibi ngibi nibyo ukoze koko yes mumeze mute bakunzi ba Joyce wa Juno TV nize ko mumeze neza narimba kumbuye sinarimba herutse yes nize ko mumeze neza bakunzi ba Joyce wa Juno TV sinarimba herutse narimba kumbuye aho nize ko mumeze neza uyu munsi turi ku ya mbere z'ukwa kane nizere ko rero ukwezi mwagutangiye neza dore ejo bundi tugiye kujya mu gihe cyo kwibuka ni ukuri igihe cyaje nizeye ko rero mumeze neza kandi mushimira Imana ni Joyce wanyu nk'ibisanzwe murabizi ko mbakunda cyane murabizi ko mbahoza ku mutima ku buhanga bwa kamera ndi kumwe na Bikari TV show ariko bikameze neza ndashima Rurema ariko Joye wambaye neza ariko uri kumbona ariko mw'iyi minsi uri kumbona gute umu ex muri kumwe cyangwa umukunzi muri kumwe umuyegisi ariko uri kumbona abanyarwanda mumbwire side nyashi de pomme de kumbona gute side nyashi side nyashi mama we mama cyane namenye no kugendera muri izi nkweto mwebwe muba mwambonye izi nkweto de burukweto de force Joye urwo rukweto mwambonye ariko urwo rukweto yewe ongera mwambonye neza nta kibazo yego we mama Joye Bikari jewe noneho side nyashi ndagira ngo side nyashi unama Joye turebe unama bintu uri kunkoresha ntago ari oya unama oya wewe nyabubereka amatayi y'ikisi do kucyose ayo ni amatayi twagira ngo uri muri clip y'indirimbo muri clip y'indirimbo erega se ugira ngo simfite indirimbo nshyashya izasohoka mu kwa gatanu ya indirimbo nshyashya izasohoka mu kwa gatanu ejo bundi ni shoot yayo meze neza umeze ute wowe meze neza ndashima Imana kandi nawe ndabona uri clear iyo bavuze ngo uri clear biba bisobanukijwe ndikurase se nibigiga nyine clear bisobanuye ndikurase iyo uri clear ubu uri fresh mbese iyo uri clear ni mu Kinyarwanda nako ni mu Kigande ubu umeze neza clear uzumva na sheri wawe Dumba ari kubivuga umwana bimenye ko nsiga nkundana na Dumba arambwiye ati Joye ugomba kujya wambara iki inkweto ndende kandi koko nawe uravuga ati ururukwe nk'itege inkweto ndende guys shimira ariko reka ntinyuzamura ipantaro murebe nk'uyizamura usiko yagwete imeze nka bote we murebe gusa ikindi kintu nababwira mwa bantu mwe abantu mushaka amapantaro abantu mushaka complete abantu mushaka ikanzu nziza mumbwire mbarangire ahantu nsigaye nambarira nsigaye mfite shop inyambika mwa bantu mwe mumbwire mbarangire ahantu nsigaye nambarira mfite shop ikwambika uzikari yo mpamvu uri gusa neza ugacwa naga kuvuga ngo nsa neza naho mahira namwe ndagira ngo mbarangire
aho mahira kugira ngo namwe mujyeyo uri kumva jetwe n'udeko ruguhisha natwo joye abantu bakubonye kanicare ndarushye abantu bakubonye ndarushye narindushye ahantu wansize ubundi kugaragara neza ako katsi kari hejuru yawe kavune miranguka ako katakwangiza side ubu ngubu ngiye gusohoka ngiye kujya kurya imineke hano hepfo rwose nishime ninezererwe ewa nshimira umugabo bita Dumba ndamukunda cyane umusafarisha ndagukunda sabari wadutwaye umugoresha inde Dumba rega nta muntu utamukunda Dumba yadutwaye umugore ndashimira Godfather Godfather na Dumba ni abantu b'ingenzi ntanere biryesha bikatinze Joye urashimiye Godfather yes ariko tukiri aho ngaho mu minsi yashize twabonye igihe watandukanaga n'umukunzi wawe hari aho wagiye kuruhukira kwimara ama stress nuko ubafata nk'ababyeyi nabo bakubera ababyeyi ariho bagukoreshereze bidi yawe kwaburyohe ariko igitumije nguzana muri iyo ngingo nyamukuru maze igihe mbona umukobwa witwa Jackie aba harasinga cyane abarasaho cyane nyibaza se mama wa Joyeuse urashaka ko nza kuvuga kuri Jackie uratsubiza wowe nibo kuko niyo mpamvu mbizanye kugira ngo twumve nagiye mbibona wagiye ubibona nagiye mbibona nkabona Dr. M ari kuvuga ngo Jackie ngo babwire ese Dr. M arapfiki cyane na bapama buryohe ibyo ndabigarukaho nyuma twagiye ariko muri makeya njyewe biriya bintu nagiye mbibona ariko aka kanya nk'abanyarwanda mwe n'abanyarwandakazi ngiye gukora mama buryohe prank ngiye guhamagara mama buryohe mukorere prank ngiye guhita ufatiraho se ukorera umuntu prank noneho tuze kureba igisubizo turi bubone turamenya ko kubera ko njyewe nshobora kubibabwira nta kintu nakoze ni mubyumve kwa buryohe nta bantu beza ariko namwe ndagira ngo igisubizo bari bume muze kukiyumvira nyine ugiye kubakorera prank ngenda bizikara abantu beza ariko kubera yuko nzi ko ari abantu bagira urukundo kandi ibyo nabyo byaba Jackie na Dr. M turabigarukaho bari bose ntacyo mpfa nabo ndabakunda cyane ndetse n'ababyeyi banjye ba papa buryohe na mama buryohe ndabakunda cyane ikintu ngiye gukora rero ngiye guhamagara mama buryohe kuri telefone mubeshye ko nwite ngiye kubukora numva ukuntu ari bumbwira numubesha ko twite turaza kubigarura gute mbashaka dukora ikintu nyine turabigarukaho nanga ubusobanuro sibyo njyewe ngiye kumubeshya ko nwite ngiye nshaka kuyikuramo inda none abantu tuba tudatwite wumva ukuntu kubeshya bitworohera ngiye kumuhamagara naharize uceceka kamwe mnyutinze mere nk'umuntu warize mw'abanyarwanda n'abanyarwandakazi ndiguhamaga mama buryohe kuri kamera urashaka gukata iciyemo nyiriwe mama buryohe ni Joyeuse numvaga utamenye mama buryohe ndi kumva mfite ikibazo gikomeye mfite ubwoba bwo kukivuga ikibazo gikomeye nawe nguhamagaye nk'umubyeyi nyine kugira ngo umfashe unangire inama ngufashe se wabaye iki kandi mfite n'isoni zo kubivuga ni ukuri dufite ikibazo wagize cyaguteye isoni zo kukivuga tujye nyine ntikigere nawe turi kumwe se ukibwira hari undi uri kutwumva mama buryo uraza kunyumva ndakumva mana we mfite ubwoba mama buryo uzi ko baneye inda ngo iki baneye inda ubu se umuntu waba yaraguteye inda neza ikibazo ntabwo ari uko baneye inda ahubwo ikibazo ndabaneye nyine ndashaka kuyikuramo nabuza no kuyikurira buretse kuvanga ibintu
umuntu waba waraguteye inda ninde waba babuze kuyigutera muri saa gihe wari ushyushye warabishegeye ubu nibwo bagiye kuyigutera ubu nibwo bayiguteye simbizi ntabwo nzi ukuntu byagenze n'ukuri kw'Imana nyine sinzi ukuntu byagenze. none se ubwo inama twakugiriye urazibagiye ku buryo ujya gutandaraza bakagutera inda koko nasoni none se mama buryo nagira ngo nyine mumfashe. oya genda reka kuzana ibyo kugufasha banza umbwire ukuntu ibibazo wari bivuyemo wimereye neza utangiye kumera neza umaze kwibagirwa ibyo uriya muhungu yaguteye usigaye ari umukobwa mwiza uri ku murongo none ngo baguteye inda bayigutereye mu kanwa se bayigutereye he ku buryo wasamye bakagutera inda uko biboneye. mama buryo rega wimbwira gutyo kuko njye nabuze sinzi uko ndabigenza none se umwana wanjye navutse yarya iki koko yabaha wimbwira ngo sinzi uko urabigenza ibyo uri kwivugisha sibyo nibyo wari kubanza gutekereza mbere yo kujya gutandaraza ngo bagutere inda wanyumvishije kuko ibyo utabitekereje ukaba ubitekereza amazi yakurenganya inkombe. nose ubwo mfata uwuhe mwanzuro w'iki nyine nyikuremo mbigenze gute ubwo mbajije umpamagara ushaka kumbaza ngo uyikuremo ngo ngwiki ndikumva mfite agahinda kenshi. ako se urimo urakina cyangwa ibintu biri seri ibintu biri seri uravugisha ukuri ndavugisha ukuri mama buryo ubu nagize ubwoba bwo kuza aho ngaho kubibabwira. reba ukuntu reba ibibazo wari uvuyemo sibyo ugira imana ubivamo uriya muhungu ataguteye inda ngo ube uri kubwahagirana mu mihanda y'i Kigali cyangwa ngo usubire no kwicara iwanyu ku ivuko. urumva ibyo byose imana yabigufashije birangira utabiciyemo none uri kumbwira ngo wibagiwe ibyo uvuyemo ubwo nimba ugushuka aka kanya ukambwira ngo uratwite urumva ibyo wiyibagije n'inama twakugiriye wiyibagije n'amarira wari umaze iminsi urimo kurira umaze kuyahozwa nta kibazo ufite ubwo uwo murengo wawukuye hedi rega mama buryo nanjye ntago mbizi baramfatiranye muri cya gihe nyine mfite stress n'ibibazo none ndi kwibaza ubu se nderekeza he ati ko mbwira ko igihe tugukora anniversaire wari uyifite yego wambuki nyine nari nyifite ko se urumva utari ikigoryi wa mwana simbizi nukuri kw'Imana njye kundi imbere nkafata nk'inkoni nkabanza nkakuzitagura koko ibyo bintu ni umurengwe ubwo wari wariye iki gituma ugira umurengwe ungana gutya nose mama buryo mbigenze gute mana yanjye wowe urashaka kubigenza gute se madamu ndashaka ngiye kuyikuramo ngo iki ndashaka kuyikuramo ariko uzi ko iyo mikino ushaka gukina atari myiza ntuzi ubwo ndabigenza uzi ko ushaka gukuramo inda ikaguhitana none mbigenze gute mama buryo mu gihe nyine wemeye kujya kuryamana n'abahungu bakagutera inda fata n'icyemezo cyo kurera urumva kuko uwo mwana nta ruhare yabigizemo none se mama buryo ngo ndere umwana njyewe cyane mama buryo ubu ngubu nta n'ibiryo mfite mu nzu ntacyo kurya mfite ubu ntanabura wagiye kugarama ngo bayigutere se atari umurengwe cyari n'iki wowe ko upfuje kare nyine kuje kare
ndi kuvugana na Joyeuse ariko ndataha ngo bamuteye ibibazo ni ukuri kw'Imana n'ibyo arimo kumvira ibintu arimo arambwira yego da cyane Joyeuse papa buryoheye ngo yumiwe none se ubu ndabigenza gute koko papa buryo karame iyo umukecuru arimo ambwira n'ibyo nani kumubaza nyine mfite ubwoba ndumva nshaka kuyikuramo inda yanjye we uzamererwa mwita ubu se wagiye gutandara giti cyangwa urimo uratubeshya wapi mfite agahinda kenshi kuki mfite agahinda ntabwo twakwijyaniye twamwagaza bagasaga agatinya kawe gafunze nyuma yaho naragiye nyine ndasambana ntabwo nzi ko ndi butwite bari gutera ryari wari hano barayiguteye igihe nyine nakoraga aniveriseri nayo narasambanye biramugwa guki nayo narasambanye igihe twakukoreshaga anize hano mu rugo niba wamaze kugataha ntakweteje wayibuze kuko ugiye kurutwa na Jackie koko noneho cyangwa kugitanga ntasane uwo ni wowe umuntu twizera papa buryo ubu ngubu rwose ndumva nshaka kuyikuramo kuko ndanashonje nta biryo mfite mu rugo Dr. M niwe wayiguteye cyane ntabwo ari Dr. M wayiguteye nyine n'undi musore yarananyihakanye kahibaza ariko byaga gutanga ubwo bwawe gushaka nose ubu mbigenze gute koko babyeyi banjye ko ari mwe nsigaranye na mama wanjye ntabyumva arahita mbwaho sinzamugerere mu rugo inama twakugiriye njye na mama buryohe nyuma yajya guta ibintu yagukoreye ibi ngibi nibyo ukoze koko nibaza gufata umwanya wacu tukajya kwa muganga tukagira imana tugataha agatima kawe gafunze ibi ngibi nibyo twicaye natwe se nk'ababyeyi erega muri ababyeyi ni ukuri nimumfashe wowe tumufashe iki kuba wamaze kuyiteka none se si habaho abaganga ngo bakuramo inda yisubiza muri vanyi uko wagendeka wishinze twindi bayigucumita bagire gute uyibyare ngo nyibyare ibyare ibyare papa burya mumbabare mumbabarire nabakorera agapuranga nk'ababyeyi ni ukuri mumbabarire ni ukuri kwe sheri ngwino mva mukobwa wawe ngwino wumva ugiye kunyara ntabwo ukumva kuri iyo isuzuma cyangwa cyo papa buryo muri ababyeyi beza numva abantu oya impamvu nabahamagaye ni umuhungu uriya Dr. M wanjye aba ari kugenda avuga ngo mwamusibishije cyane abantu mutagira inama umukobwa ngakoremo inda ndi kuri kamera ni ukuri karame mama buryo mama impamvu nabikoze nyine nagira ngo nyine mbyumvisha abanyarwanda ko mutari ababyeyi babi
kuko abanyarwanda basanzwe babizi ko tutari ababyeyi babi, ariko nanjye nagira ngo abakunzi banjye babimenye, kuko abantu bakurikirana bano bantu bari kugenda basebya abandi nanjye barankurikirana. Rero abantu mutagira inama yo gukuramo indi tarana. urundi se ni utundi kuki utatubwiye ko turi kuri kamera? Nta mwari kubimenya ko ndi kubakorera puranka. rero byari bintangaje uko arusha ubwenge na cyo gitanze nk'isaga adasama na rimwe. Mama burya umva kambe mbaretse, murakoze cyane, yari puranka n'ukuri sinabatenguha. utumye umutima wanjye usimbuka. Umva umuntu waje hano uzarya ibiboho. Oya sinabatenguha, murabizi inama nziza nuko Imana iko bimeze bayimigisha. Sawa. Ariko bana ukanza n'ubwo bari batangiye kumirana ngo niwayikuramo ngo niwagira gute, yego ko Nyagasani. warukanza ababyeyi b'abandi. Rero ngiye cyo nashakaga kugaragaza bano babyeyi buri munsi iyo nyine murumva umunsi ku munsi ngiye baramfasha kandi baransapotinga. Biriya bintu ngiye Jack na Rwango mufitiye kandi nabo ntago bamwanga. Yaravuze, yaraje kuri social media aravuga ngo banyifurize gufungwa, ngo banyifurize. Ngiye rwose mwabantu mwe mukunda Jack, mwabantu mwe mu nkunda. Umubyeyi iyo abona umwana we yananiranye amusabira hehe kajya kugororwa. Ndumva rero nta kosa bakoze. Ikindi aramusabiye kujya mageragere. Njyebyo ntago mbikumantingaho cyane. Ngiye ndi gushaka kugaragaza iki ababyeyi banje ko nyine ari abantu beza. Uri kumva ikindi kintu Dr. M numva avuga ngo bamusibishije cano n'ibiki byose. Dr. M ukora cyane, ufite amahirwe yo gutera imbere. We gufata umwanya ushinze abantu ngo bagushibishije cano rwose. Nimba ushobora gusabwa ibimenyetso bigaragaza yuko bayisibishije bikabura, wowe kora cyane, bakuri inyuma, natwe tukuri inyuma. Kora cyane, uzajya usora video uzane tugupiningira. Abanyarwanda baragukunda, bazakomeza banagukunde. Ngiye mpamvu mamagaye baburyoye bakanyine bakagira nyine nkababwira kuriya nuko wari utangiye kuzamura Jackie na Dr. M. Ni mpamvu Dr. M ari kujyaza agakorera video ngo yego Jackie ndagushyigikiye, Jackie ndamukunda, murabizi. Jackie ndamukunda cyane, sibyo? Jackie ndamukunda cyane, ahubwo nyine bavuga ukuri, buri kuri kuraryana mu buzima no mu mateka, kandi bavuga ngo ibigoramye ibigize bikarakara. Yego. So rero Dr. M ukora cyane, Jackie nawe baho neza, tukuri inyuma n'aba mama buryo baragukunda. Ariko sinzi nimba ubizi yuko umubyeyi ajya yifuriza umwana we kugororwa. Ese we nahari abantu benshi baravuga ati mama buryohe na papa buryohe ntabwo ari abana beza. Urumva hari n'umuhungu numvishe ejo bo nambwiye ngo joye ngo nawe ngo baraje ngo bazakugezeyo. Ngereka mbabwire nibakora nyine bo ngo nanjye ngo ndaje ngo bazanye ngo nawe ngo baraje ngo bakwifurize gereza. Ngiye kunyifuriza gereza ndi mu makosa ntaribi. Uza abantu banyifurije ibibi cyane. Uza abantu banyifurije ibintu bibi. Gereza se tereka bakwifurije gereza wenda kujya gufungirwa muri Kongo. Nibwo wavuga yuko uri kwifurizwa gereza mbi. Cyangwa uri kwifurizwa kuzimu, sibyo? Ngiye ni nkora amakosa bakangosora nzabyo. Nose nk'ubu ngubu ko bambwiye ati nitwakubwiye. None umenya bari no kumena phone. Argoye ngo kaburi telefone. Ese joye urumva ababyeyi baraguhangayikiye bro? Ubwo ibaze ese iyo bumva koko uratwite byanyabyo guza ubwo nabibuka se urubwo baratangiye kuntu. Hari abantu rero bagiye gukata iyi video batangira bayikorera intuza bavuga ati ngo uratwite koko. Oya ngewe nukugira ngo icyo nashakaga kugaragaza nta kigaragaje. Kandi koko nta kibazo. Ngewe ndacyari umwana nanjye. Ndacyari umwana kandi ndi umwana baba buryohe. Ndi n'umwana w'igihugu. Sinekeza ko nkora ibintu bibi. Mu byo nkora sinekeza ko nkora ibintu bibi nyine ibintu bibi nyine nawe urabyumva. Nta muntu nza gucira urubanza hano
kandi si nyene no kumucira urubanza buri wese akora ibyo akora azacirwa urubanza n'Imana. Icyo nabwira Jackie kora ibyawe, uriya ni umuryango natwe turawubaha, sinkubwiye ngo ubikore nk'uko mbikubwiye. Buriya abantu bagushyigikira, buriya hari igihe ujya kuri kamera umuntu uri kugukoresha akagushyigikira ibyo urimo kuvuga kandi utazi yuko uri kugira gute, we yishakira views, uri gukora amakosa. wenda Joye aho ugereye hamwe n'abamama buryohe, aho kuko igihe wagezeyo warabisobanuye kandi ubwo mwari mugihura niki wungutse kuri wowe mu wabungutse? Mfite inyungu nyinshi. Hari abantu benshi bavuga ati ese Joyeuse yagiye kwishira kwa bariya bazamumarira iki? Weho garagariza abantu niki wungutse kwa bariya? Nagiye kwishira kwa bariya. None se reka nkubwire, sibyo? Bariya ni ababyeyi ukumva ushobora kurwara bakakurwaza, bariya ni ababyeyi ushobora kwishimana nabo, bariya ni ababyeyi. Noneho njye nabungutsemo ibintu byinshi, tureke no kuvuga nabungutsemo ibintu bya danje, uri kumva? Nabungutsemo kuba icyambere kuba ari ababyeyi banye, nshobora kubwira ikibazo cyanjye bakama ngakura navuga ngo nta kintu ngo mfite cyo kurya mu nzu, bari guhita baguha ibyo kurya. Iyo mbiko nuko nyine nageze igihe ntabwo ugaseka ariko zikutaza gukubita prank mwana. Ese sinayikoze. Ay ntabwo wayikoze. Uzi ko nyine bariya nabo wagira ngo sinzi abakabaye banabyumvije kuko araho wagira ngo bambwiraga nyine tuvuge nyine bambwiraga nyine bamanaga nk'umwana. Ujya gutambikiza ujya kujya nababuryo cyakora cyuratsekera. So reka dusoze ikiganiro cyacu rero, mwakoze kubana nanjye, Imana ibaha imigisha myinshi kuko turabakunda cyane. Ibiganiro nakagaruka kandi tuzakomeza tubaha ibiganiro byinshi bitandukanye. Ibiganiro byo nakagaruka, bibutsa ikore subscribe, mukore subscribe na sharing na comment. Rero mukomeze mu gihe byiza, Imana ibarinde, turabakunda cyane. Ciao ciao.